Petero nzukira igice cya mbere. Umunsi umwe Petero nzukira yari yiriwe atemera ibishyimbo mu ishyamba. Yari yakoze ataruhuka kuva mu gitondo cy'urwanaga kugera mu mataha y'inka. Akabwibwa kagiye gukwira ageze muhira asanga ibiryo bitarahwana. Atangira kuvumagura umugore ngo ni umunebwe. Umugore aramuhindukirana ati mbese Petero mugenzi wanjye kutahanye nabi. Ahubwo umva ko bagore turi abanebwe, urareke ejo tuzagurana imirimo ndirirwe ntema nawe usigare mu mirimo y'imuhira, tuzareba uzarusha undi kuvunika muzarangiza imirimo ye neza. Petero ati ndabishimye, wabona ukazumva ukuntu umugabo avunika. None ahari byazagutera kurushaho kunyubaha no kumenya ko ari njye ugutunze. Mu gitondo izuba ritaraganya kurasa, umugore atora inkoni n'umuhoro ajya mu ishyamba gutema. Yagiye yishimye cyane arushanwa n'inyoni kuririmba. Petero we asigara imuhira. Hashize umwanya atangira kwicwa n'irungu ry'imuhira, ariko yanga kwiheba agerageza kurirwanya. Niko kubuganiza amata mu gisabo atangira kuyacunda n'ubuhanga bwinshi. Nk'uko bisanzwe n'ubundi, umurimo mushya utera umwete. Ariko agasusuruko kamaze gukwira, Petero atangira kuma mu mihogo. Ahera ko ajya gushakira kayoga mu rwina batarama inzagwa. Urwagwa rwari rutaze mu gitariro kinini kidebe. Icyo kidebe cyari giteretse ku gasenge k'imitambiko itatu, kandi cyari gifite urufunguriro rw'icyuma mu ndiba. Nuko Petero amaze gukiranura ako kuma kafungaga, agiye gutega ibirika ku mwenge w'igitariro, yumva ingurube irafutagira amata mu muryango w'inzu. Niko gutera hejuru ati amata yanjye we yashize. Uko yagafashe ibirika mu ntoki ahita yiruka, maze asanga igisabo gihennye n'ingurube yigaragura mu kiziba cy'amata. Ingurube imubonye ishaka guhunga, igiye kumucaho ayiguherereza ibirika mu nsina y'ugutwi. Ingurube yikubita hasi irashya rimwe gusa. Igihe akiyikorakora yicuza icyo akoze, yibuka yuko yasize adafunze igitariro, ahubuka nk'iyagatera yihina mu mwobo, anyerera mu kiziba cy'urwagwa yicura intembe. Abyutse asanga cyakamye. Nuko Petero nzukira ava mu mwobo ajejeta inzoga. Sinakubwira isoni n'agahinda yari afite. Reka inyota yo yaramusibaga. Aragenda yegura igisabo ajya kukibuganizamo andi mata. Igihe icunda rigejeje hagati, yibuka kw'inyana ikiri mu ruhongore. Ati yo, dore amanywa amaze gukamba kandi sindahura inyana. Ahera ko ariruka ajya gukingurira sine. Ariko kugira ibyago bitera kumenya ubwenge. Yamaze kuzitura inyana aribwira ati ubwo nasigaranye n'umwana w'igitambambuga nkaba kandi ngiye kuvoma, iki gisabo ningisiga aha ngaha ari buze kugihirika. Ndamuzi ni inkubaganyi, naba kandi nongeye gupfirwa ubusa. Nuko akizirika mu ijosi kigenda kinagana mu bitugu. Atora akabindi ajya kuvoma amazi yo kuhira sine. Igihe yunamye kudubika ikibindi, amata yo mu gisabo aseseka mu mutwe no mu iriba. Nuko Petero yunamuka mu iriba ati ibi ntabyo, nta mata nta mavuta nteze kubona uyu munsi. Reka gusa njye kuhira inyana, nayikenesheje rwose, ni iki giye kurisha? Inzu yanjye yamezeho ubwatsi buryoshye kandi bwinshi, ndetse nayijugunyeho n'ibishazashaza byinshi. Henga njye kuyuriza, ntacyo bitwaye, uruhiza rwayo rurakomeye kandi hasi yubakishije amabuye manini. Inzu ya Petero yari yubatse munsi y'umugunguzi muremure, mu rubega rw'umugunguzi hareshya n'ubutaka. Petero niko kuhatambika ikibaho kinini cyambukiranye inzira n'uruhiza rw'inzu, abona kucyurizaho inyana ye. Igice cya kabiri. Ariko rero Petero ntiyashoboraga kuguma hejuru aragiye inyana, kuko yagombaga kugemurira umugore we. Niko kuzirika umurungu ukomeye mu ijosi rya sine, awumenesha igisenge utunguka mu nzu imbere. Hanyuma aramanuka azirika wa murunga ku kuguru, aribwira ati nuko inka yanjye nishaka kumanuka ndabimenya. Ahasigaye Petero atangira gukora, akebagura inyama vuba vuba, aruha mu nkono acuriranya n'ibitunguru n'inyanya. Inkono ayitereka ku ziko yiyegereza inkwi aracana.
ngo washira akanya sine irambirwa kuguma hejuru y'inzu kuko hayiteraga impungenge. Ishaka kumanuka mu rubega rutereye ku mugunguzi no ku kibaho, ibonye ko ari habi ishaka gusubira inyuma, ubwatsi bw'inzu ikandagiyeho burasohoruka imanukana nabwo. Muzi rero ko sine yari iziritse ku mugozi. Muzi kandi ko uwo mugozi Petero yari yawuziritse ku kuguru. Mu kanya sine imanutsemo, Petero nawe ariterera amaguru ashita mu gisenge cy'inzu acuri ku mutwe. Y'icyo gisenge kidakomera biba byarabaye bite? Bizimana. Petero yamaze gufatwa n'igisenge cy'inzu ye, sine inaganira hanze maze sinakubwira imiborogo. Muka Petero abonye ko ibiryo bitazi igihe ararambirwa agaruka imuhira kureba. Kandi n'imbeshyerwe ibyo gutema byaramutondaga. Nuko abonye sine inagana biramutangaza, arisimbukuruza umugozi wari uyifashe awucisha umuhoro. Inka yikubita hasi ubwo ihabaduka vuba. Petero nawe mu kugwa yabanje umutwe muri ya nkono yari kuzigo. Amahirwe nuko umuriro wari wazimye naho ubundi aba yarahiye. Yakobotse ku gahanga no ku izuru akuka n'amenyo abiri. Umugore yamaze guca ikiziriko yinjira mu nzu atabara ibibomborekanye, asanga umugabo we amaze guhaguruka avirirana amaraso mu kanwa. Niko kumubwira museka atari njye ari nawe, ninde warushije undi kuvunika none? Ewe sinjya kugutabira amacumu, wakoze kandi wavunitse. Umuntu watetse agacunda ukarira umwana ukica ingurube ukarwana na sine mugakota na bene akakageni n'ibindi ntazi. Ngaho rero noneho kubitira no kungaburira. Nuko Petero araceceka abura icyo asubiza. Sinjye wahera, hahera umugani. Mwakoze cyane kudukurikira. Njye ndi Jean Claude Mbarushimana, ibyo ntarabona nabisanzeho ntaragera.